Nagarutse nanone, nagarutse nababwiye yuko ibidakwiye byose ntakuyemo na kimwe, yuko nimbibona nzabivuga. Nagarutse, ni ukuvuga ngo nje kuvuga noneho ku bagore b'ingare, ku bagore b'ingare, babandi bigize amasarigomakazi, babandi bigize ibyihebe mu rugo, babandi bigize abashaka gufata ibyemezo mu rugo. Ni mweje kubabwira ariko disi mwibuke gukora, mwibuke kumfollowinga, munakore share na like na comment, kugira ngo nyine tujye tubasha kubaka ibidakwiriye byose. Ibidakwiriye byose turi moving, tuvaneho, dukureho, sibyo? Ejo nababwiye ko nta mugabo w'inganzwa, kizira. Mwa bagabo mwe mwubatse urwego rw'ubuganza bwo kuba inganzwa, ejo narabagaye, ari mwebwe mwabyiteye. N'ubu rero nje kugaruka ku bagore bigize inganza. Wa mugore we ushaka kuza gufata ibyemezo mu rugo, niwe nje kubwira. Ijambo ry'Imana riravuga ngo umugabo w'inganzwa ntazagira ate? Ntazajya mu ijuru. Wa mugore, urashaka kubuza umugabo ijuru, urashaka kubuza umugabo ijuru, waramusezeranyije imbere y'amategeko n'abantu yuko uzamugandukira, none uje kuganda. Wa mugore we w'ikibi, uri ikibi. Niba ugira ngo umugabo waganzwe, uri ikibi, nta nijoro uzabona. Ikintu ngira ngo mbereke yuko koko Imana ububasha yagiye igira no kwerekanira mu byo yaremwe yuko nta mugore ugomba kuganza umugabo ni ibi. Icya mbere, uzarebe iyo umwana avutse yiga kuvuga, atangira kuvuga nde? Papa, papa. Si cyo kintu atangira kwiga avuga. Kuki atavuga mama se? Iyo avuze mama, tuba tuzi yuko umwana azaba ikigoryi byanze bikunze. Icyo si ikimenyetso simusiga. Umwana avuka avuga ngo papa, papa. Icyo ni ikikwereka yuko umugabo ugomba kumuha icyubahiro. Ikindi gikomeye nacyo mugomba kumenya, mugashyira muri iyo mitwe yanyu, ubundi mwagiye mureba n'inyamaswa, mujye muri amadocumentaire y'inyamaswa. Inyamaswa z'ingore, z'ingwe cyangwa z'intare cyangwa ziriya nyamaswa zihiga, ni ukuvuga ngo ziragenda zigahiga, kuko mu nyamaswa hahiga inyamaswa z'ingore. Hanyuma zikagenda zigahiga umuhigo, zamara kuwubona zikawushyitsa. Zamara kuwushyitsa, niki kibanza kuryaho? Ziwushyira hariya, ingabo zikabanza zikaryaho, zikabona kugira gute? Zikabona kuza kuryaho. Ibyo ni ibyerekana icyubahiro Imana yabanje kwerekanira mu byo yaremwe, cyane cyane abantu. Noneho twe tukaza dushimangira, wowe uraza kwigira inganza mu rugo, nutuma umugabo atazabona ijuru, uzabiryozwa, uzabiryozwa, kandi igihe kizakubwira. Ubwo turabagaye abagore bigize inganza, abagore bajya gucisha utuntu tw'uburozi ngo bakunde baganze abagabo. Muri ikibi, muri ikibi, muve ibuzimu mugaruke ibuntu. Muri ikibi, muve ibuzimu mugaruke ibuntu. Mu butayu nta byiza bihaba. Muve ibuzimu, muve ibuzimu mugaruke ibuntu. Muze abapaseri tubarambikeho ibiganza, mwizwe. Aho ugasanga mwanaciye imbere y'itorero, ugasanga murakijijwe, umugabo yaza ugashaka kumuganza. Mujye musoma, munashyire mu ngiro ibyo mwasomye. Ndabakunda mwana, ndabakunda. Mwibuke gukora follow kuri videwo zanjye, mujye kuri Bandebe Empire mu following, mujye kuri Bandebe kuri YouTube channel yanjye, nawe nkoresha Bandebe Empire, mukore subscribe, mukore na share na comment. Man, none ubu nanjye nzajya nza mbabwira byinshi byiza. Ibidakwiriye byose nababwiye ko nimbibona nzagira ne nzabivuga. Ndabakunda kabisa, turi kumwe.